Piga Basiki Comedy. Umunsi ndadisitabinga abanaiba banjye, ntihagire ugira ubwoba, udasaku ndibuteze. Ni ukuri ko Imana ibi bintu ntabwo byashoboka, ntabwo byabaho. Ni gute umuntu yandikirwa mu masegonda 5 akinjira iyi myenda se ifite amaguru? Moncayi nyaruka mani, nyaruka nyaruka. Bigenze ute, bigenze ute, bigenze ute? Ni izina ry'Imana nasinywe ntanga hano n'umupira nogeze aha ndabibuze. Warebye neza? Dore ukuntu noneho nawe izina ry'Imana uri giporomoke. Ahubwo we mbona njye mbona uteye nk'igiti giteye kuri we. We nta bwenge, wanika ibintu hano uzi ko ibisambo byateye. Ariko nawe rero wajya ahubutse mu gipapayi. Ubu ngo none nari kwanika nze mu nzavamo izuba. Ngaho. Izina ry'Imana njye rero hari igihe njya mbona umuntu nawe ugasanga umuntu aratumitse amajipo ukaba wati koko uriya ni umuntu ubwahe se ni uru rutumitse wagira ni ururobo. Ahangaha kuri igihe wahareba uri kwegura amabuye. Wetin be this? Wetin be, wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ibisambo byaba Blood of Jesus, blood of Jesus. Ariko umuntu yabifata akabihubura by'intangarugero. Ni ukukikubita mu ibero mu mujyi. Reka nze nkwereke rero. Njye nta kundi kuntu twabigenza, reka tujye mu buyobozi. Nta kundi ibintu n'ibigingi imirundi twaza tukayikubaka. Niko bimeze, niko bimeze. Tugire itegure bwangu nyine tujye tunyaruka. Oh, no, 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 no. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Tuna yisize nani ikote jana. Mera ikote janye mpaka ndibona. We Manuti. Wahanguka rwose ibintu ingoma zahinduye imirishyo. Ahangaha ureba akwiziga. Bari ikoti ubu ngubu tuvuga. Yamugarutse ndaribu. Nanjye narimve hariya mu bwiherero gatoya. Hanze turebe ukuntu tubigenza. Kote ryanjye nk'uryo ryamenze. Kote ryanjye ntabwo ngomba. Kote ryanjye I don't want peace. I want problems always. Tuzabagenza ute pe? Aba bajura njyewe ntabwo aba bajura njyewe ntangarurira ikote. Ikote ryanjye rirahenze ryanitse ahangaha nsubiye mu nzu ndagarutse nsanga mme icyaba bajura njyewe ntabwo ni ukujya mu buyobozi njyewe ntabwo njyewe ni ukujya mu buyobozi ariko nk'uru bujura ndufashe narwifatiyeho mu ntoki ibintu narukorera iyi ntumbagane w'umujura nyibiye ikote nk'ubu ni iyihe? No, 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 no. None se mwaho ariko n'ibintu byashoboka? Birashoboka. Aha kwa mudugudu. Aha ngaha ni kwa mudugudu nta kuntu ugiye banyiba. Yewe. Bayo kava huruhu. Ayo ibintu byashoboka. Wasanga kiri no kwangatwa cyo karindagira. Ubundi barabajura nicyo kibashyigikira. Ndimo ndambara. Kambara imico. Ibyagenze neza. Ewe. Ukabukeye. Byamasiki. Ibi nibyo bishyigikira abajura. Byagenze ute se mwa baturage? Mujya muzajya byirirwa bishyigikira abajura byirirwa. Byagenze ute wa mugabo we ko ndi kumva ko uyu nguyu afite urusaku rwamurenze myigire. Akagabo. Agapira wabiburiye he wa mugabo? Mu rugo nyimara kubyanika gusubira mu nzu gusa nkawujyana nkagaruka. Babijyanye kare. I don't want peace. I want problems always. Nanjye aranabaje. Cyangwa se abiri mu mufuka wawe wenda ukaba uri kwibishara. Ariko mu gihugu manza nawe ufite ikibazo. Ikibazo cyose ari wowe ufite ikibazo uri kuzugira abantu. Niyo mutwe yabakundikiye. Bakwibye ute nibyo ntari kumva. Banyibye ute? Ariko bakwibye nibyo. Ariko mu gihugu ngiye mbona uri n'umukarito. Oya ubureka. Ni gute umuntu bamwiba ku manywa ari mu nzu we yari ari kugira ute? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Ariko reka afate icyemezo nk'umugabo. Manuki. Yo. Bo tujyane kwa mudugudu mwa ikote ryanjye kuko nuko ryari rihenze njyewe ntabwo mbyumva ikote ryanjye. Kuko mudugudu arabizi. Ikibazo cy'ubujura buzengereje umudugudu wacu. Ibintu bimeze ute ko ndi kubona uno mugabo yarakaye? Ikibazo cy'ubujura ukuntu hano ngaha kimeze. Uyu mugabo njye yarampuruje ari kuvuga ngo yanitse inkweto ze nziza n'agapira gaciye amaboko asanga baragiye. None se yabaza umujura kugira ngo mumanze muze kundeba cyangwa nta bandi bari hasi yanjye mwamanza guheraho. Ariko muza musanga umuntu yiryamiye ari mu bintu bye mu buriri mukaza mukuramo nabyo ndabirambiwe. Reka nze nkubaze. Kwifata ukohereza urusambo ngo ruza rutwibe. Oya ibyo bintu ntabwo biri kumvikana. Ariko mu gihugu ikote ryanjye udakora intare mu jisho. Ntabwo bibaho nta nubwo uri neza. Uretse no kuba intare nta nubwo uri neza. Ntabwo ari ubuyobozi gusa nigiye. Ndetse mu gihugu twumvikane mwitonde. Byagenze twumvikane. Abagabo se ko bara. Aba bagabo rero ubureka mube mureka mwese. Aba bagabo rero uri kumva ngo no mudugudu wacu ngo w'icyitegererezo ngo urimo ubujura. Kandi ubwo bujura nta hantu mbuzi. Ubureka wewe. Ubwo rero sinzi ikintu baba baje kureba. Ubujura? Ubujura da ujye unyumvira. Ariko se umudugudu wawe gumeze ute? Umudugudu wanjye ni uw'icyitegererezo. Cyo gutera ikirego yakote ryanjye baragiye. Ni uw'icyitegererezo. N'uwa Ariko muri mwe na ari weho nawe, uwibye undi ninde? Ko ndi kumva mwese ari ubujura, cyamwibanye mukamuje guteka imitwe. Toka, ariko n'irondo ryewe ntago rikora. None we rondo hose baba bahari, niyo badahari irondo riba ryibishura kubera umutekano ni wose. Kuki bataza ku manywa? Bajya baza ku manywa bakaducungira umutekano. Oya, Jesus is Lord. Babacungira nijoro. Sinzi Oya, ukuntu mudugudu. umuntu w'umugabo wamwiba ku Reka manywa. twumvikane, tuze rya kote ryanjye rukuru rihera. Wagiye. Rero tutagiye kure, dore riburiye mu mudugudu wawe, urarikishyura da, kuko ndi kubona nawe ushabye mu None mutwe. se ndari kwishuri kubona hari iryo nambaye? None se aba bagabo nabo babize, nanjye banyibye, umudugudu wawe umeze gute? Wowe ubundi nta nubwo we turakugabana, ntiwanaduhaza, uratugarura ibyacu twabuze. Umva mudugu, ubicunga nabi turanakwirukanisha ubu ngubu. Noneho sasa rero Ntabwo byashoboka. Ntabwo bitureba nawe. Oya, Jena ntabwo ndi kubyumva rwose. Ariko abayobozi natwe twaragowe. Ntabwo ibyo bishoboka. Dushaka icyo gisabo, ntabwo ngewe Dushaka icyo jewe ikote ryanjye rukuru baribwe. Aho ubundi no mu dugudu. Cyangwa inzu tuyisenye. Jena njye jena. Ibi nanjye ntabwo nabyumva, ntabwo twabyumva rwose. Twahuye noneho nyuma na nyuma. Ariko buriya uzi impano nakuzaniye ihenze gute? Ayibonye irahenze. Irahenze iyi ngiyi buriya. Ntukajye uyibona gutya, uyu nguyu w'amenzi muri miliyari. Ese nazo zigeramo? Urabona kukubwira ati nari mperutse muri Amerika, umurwa mukuru wa Amerika. Niyada. None rino kote niho bari gura? None rino kote niho bari gura? Niho nariguriye ejo bundi ndi mu nama. N'iri congo yanjye uyibona ute buriya? I don't want peace. I want problems always. Bagiye noneho rero njye kugusohokana. Ndi kurota cyangwa biriya ni ibiki? Kiriya ntabwo ari cya gisambo, ko ndi kubona imyenda isa nk'iyawe sha? Kiriya. Kiriya ni cya gisambo. Cya kindi noneho mwamuri kumbwira njye Giteretse ntabwo. umukobwa mwiza cyane. Uhagaze, uhagaze, wewe Uhagaze. Ni ibiki? Rya kote ryanjye ndagaswingiye. Umudugudu wanjye hari uw'icyitegererezo, none hejuru y'ubusambo bwawe. Muko none se n'itesemi kote warikuye? Ibintu byarahindutse ku buryo abasore n'abakobwa basigaye Izi bashinga kampani nkweto, yo kwiga. izi nkweto cyarate. Wakomeretse n'isoni. Kureba. Ererererere, nta gasonero ko gutera. Mwe tumaze kuvuga. Ndabatibura. Bambwiye ngo uvuye muri Amerika. Ibisambo se by'iki gihe? Kuramo sha, kuramo. Muri Amerika. Kuramo sha, kuramo. Ererererere, kuramo sha. Mbega abakobwa n'abasore! Dore, dore. Turebe ibindi biri. Kizambaye igihe sha, kizambaye igihe. Ariko ufite ikirenge urakandagira inkweto umunsi umwe igatoboka. Kizambaye igihe sha. Oya, kuramo igikapu cyawe. Igikapu nacyo cyajya mu buyobozi. Ko mudugu ibisambo utunze mu Ureke mudugudu ibi wawe. bintu turabyigaho. Iki gikapu cyajya mu buyobozi, nimba ari n'icyawe uzaza kubukireba. Ererererere. Ibi ni ibiki? Ntabwo aba ari iyacu. Kuramo ako gapira gira akantu. Kuramo, kuramo, Gira, gira, byose gira. byose. Njye nabuze icyo mvuga n'icyo nkora. Ino nkweto niyo nari nzi ko nzaza gupira. None se Yari yipanginga kuzaza kunyishyura. Kuramo ni kuramo, kuramo ibisambo nta kuramo. Ubu n'uyu nguyu yekugu. Niyo yaraguze muri Amerika. Ni wowe wari guhaye. Yego, yariguze muri Amerika. Agaswingingi. Imana y'u Rwanda. Baba babibye byabonetse. Inkweto ntago cogaga cyapfa no kuzambaza Ibisambo se si ubizi. kuko cyazibonera. Ahubwo sinzi ukuntu atandukiraga uno mugoroba. Muzana ibyanyu byamaze kuboneka. Tugiye kubijyana mu gifata kitabacisha. Ibi ngibi umutekano bakijyane kuri polisi, ibindi muraza kubireba kwa mudugudu. Yewe nakwikorera. Muri Amerika wavuyeyo. Cyangwa wari uri Nyakiribasha. Muri Amerika nyine Koyogoshesha nk'ibiraro wajyaho ni inkoko zijya amagi. Nyine muri Amerika kitabacika, ndi kubona ari n'igisore. Hagarara aha. Igihagazwe hamwe kivuge neza. Vuzwa neza se wakahambirwa. Ubundi ibisambo bivuga byicaye uwagicishamo rugondo ihene. Muri Amerika nyine muri Amerika nawe. Jesus is Lord. Ni nacyo cyatumye banyirukana. Gabasiki Comedy.